ndagushuhuje mu izina rya Yesu kandi nkwifurije amahoro y'Imana, nkwifurije ibihe byiza byo mu mutima, nkwifurije gusabana n'Imana. Nkwaye ikaze mu kiganiro irimfasha ry'umunsi. Uyu munsi tugeze ku gice cya 26 kirimfasha ry'umunsi. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zakariya ibice 4 umurongo wa 6, turasoma no 7. Imana mu ijuru iba umugisha. Haramuvuga ngo aratsubiza ati, ijambo Uwiteka tumye kuri Zerubabeli ngiri sikubwimbaraga kandi sikubwimbaraga, ahubwo ni kumwuka wanjye, ni kuwiteka nyine ingabo avuga. Wa musozi munini we wita iki imbere za Zerubabeli, uzaba ikibaya, azazana nibuye risumba yandi, barangurure bati nihahabwe umugisha, nirihabwe umugisha. Amena. Umunsi irimfasha ry'umunsi ibice cya 26, ndashaka ko tuvuga ku ijambo rivuga ngo sikubwimbaraga zawe. Haleluya. Mwani magambo, ntabwo ari kugushobozi bwawe, sikubwimbaraga zawe. Birashoboka yuko hari umusozi uri imbere yawe. Birashoboka yuko hari intambara umaze iminsi urwana. Birashoboka yuko hari amarira umaze iminsi urira. Birashoboka yuko hari ikigeragezo umaranye iminsi. Birashoboka yuko hari intambara z'urudaca urwanye igihe, urwanye igihe kirekire. Kandi urebye hirya no hino ubona nta butabazi, ubona bene wanyu ikibazo ufite ntibagikemura, inshuti muziranye ntibagikemura. Ariko jamais ratubwiye ngo sikubwimbaraga kandi sikubwimbaraga, ahubwo ni kumwuka wanjye. Haleluya. Sikubwimbaraga zawe, sikubwamaboko, sikubwubushobozi, sikubwa bene wanyu muziranye, sikubwamafaranga, sikugo, ahubwo ni kumwuka w'Uwiteka. Ni kubwimbaraga z'Uwiteka, ni kubwamaboko y'Uwiteka, kubw'Uwiteka bizashoboka. Umusozi ukuri imbere wita iki imbere y'Imana? Umusozi ukuri imbere wita iki imbere y'imbaraga z'Imana? Izo ntambara zikurwanya ziriyita iki imbere y'imbaraga z'Imana? Biratubwiye ngo ntabwo ari kubw'imbaraga zawe, ntabwo ari kubw'ubushobozi bwawe, ntabwo ari kubwawe. Kandi ngo umusozi wita iki imbere ya Zerubabeli? Umusozi wita iki imbere yawe ubwawe? Reka mubwire ngo ntabwo ari kubw'imbaraga zawe, ntabwo ari kubw'ubushobozi bwawe, ahubwo kubw'Uwiteka Imana izabikora. Nkwifurije amahoro y'Imana, nkwifurije kugirirwa neza n'Imana. Hanyuma ndagira ngo usengere Imana. Mana nsengeye mwene data, hari umusozi wari umuri imbere, umusozi w'ibigeragezo, umusozi w'ubukene, umusozi w'ubushomeri, umusozi wo kubura urushako, umusozi w'amagambo, umusozi umuri imbere tutavuze urawuzi. Reka umuhe imbaraga zo guhagarara imbere y'umusozi ataneshejwe kandi ategereje azatabarirwa. Kandi umubi hafi umutabare, agirirwe neza nawe. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze uhabwa icyubahiro. Amina. Imana yo mu ijuru iba umugisha kandi bane namwe ndabakunda. Mwibuke gusangiza abandi ndetse no gukora subscribe, kandi mwibuke kujya muduhereza comment mu gihe bibaye ngombwa. Imana ibahe umugisha, turabakunda.